Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, igitondo cyuje ibyiza byose mwifuza, nicyo mbifuriza nanjye mbabwira nti none tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatanu kuva ku isaha 12 nk'ibisanzwe kuza kugera ku isaha 4 tuba turi kumwe mu kiganiro baduka. Ariko uyu munsi ntabwo nza kuba n'igihe nyine, ndavuga nti rwose niwe nari ntegereje iminsi yose warumaze n'amasaha utagera hano, nuko Imana irakureba nari nyimaze ngusengera, urumva none tugiye kubana muri iki kiganiro. Nukuri ni wowe nuko Imana irakwitegereza iravuga iti reka mbohora umufasha umukwiriye uyu munsi babane mu kiganiro uyu munsi turujujwe igitondo cyiza kuri buri munyarwanda wese uteze amatwi 105 n'igice kimwe ni radio Imanzi. Rero hanyuma hagati aho ngaho saho wiriwe ntaronguse uzurumva ryaha barite ituze rye ryuzuye umutima rwose binari suko gutekana. Jewe mu minsi ishize nabaye umugabo. Oya urambeshye buryo umugore umugabo rimwe gusa. Njewe nabaye umugabo mu minsi ishize kubera ko niba ukeneye kubyumva neza urahuza indirimbo bitangura buryo umugabo nusoboza ubutumwa bwaba hanyuma urayifata uyihuze na rezilita nazanye nyuma yuko ntari impari nusanga ntarabaye umugabo sha ubibwira abanyarwanda yende ngingo zanye ubwo irumvikana ariko nanjye ngiye kubwira igihe runaka kizwi rwose. Icyo kindi cyo sinshaka kukimenya. Ugomba kukimenya. Uzakimbwira cyangwa kuko kiremewe n'amategeko. Abo mugabo yagiye mu rukiko agiye gutanga ubuhamya avuga ati ubwo nacyo nyine nikigera nzamuba. Uryo uriya mugore aba yitwa umugabo yari mu rukiko hari. Yewe nzaba umugabo nako ndi umugabo nabaye we n'undi nzamuba ngo niyo ari kumwe ariko n'akana k'agahungu bakabara abantu bari aho ngaho. Nabwo abo mugabo ariko mu cyongere mu gifaransa bagiye kwashyira mu bwinyi. Ibyo bintu rero nabyo ntabwo biba ari sawa. Ntabwo niba abagore 100 bahetse harimo umwe uhetse agahinja k'agahungu anagahetse none katayikanagiye kadashobora gutanga igitekerezo. Ibyo bintu ntabwo ari sawa. Ibyo bintu abantu bashinzwe babigigamo arya babyita gute bya bindi abantu benshi b'abakobwa bajya baba feministe. Abantu bashinzwe icyo kintu bazakirebeho ko ese kiracyavugwa ubwo se baramugana mu gifaransa feministe ntabwo iko kantu baragakura mu nzira. Ni abantu bana uburenganzira bw'abari n'abategarugori rero bazagashyire mu bakarebeho mbahaye ingingo. Reka twikomereze rero bamugane ubwo baba bapuritse itegeko ngo bagore 100 ngo bahinduka abagabo imbere imbere y'itegeko ry'igenamajwi. Iyo ntari hari nibyo twivugiye ariko mu itegeko ry'igena sinase nuko byagenda. Ibyo byose rero tumaze gucamo birashimangira ko tumeze neza ariko se bamwe no kumbwira ati wakoze kuba rwose amasaha yose nayamaze. Ahubwo warakoze kuba narasize urugo rurimo isuku rurimo ibintu byose nkabansanze rwose hariyongereye harimo n'ibindi byinshi. Ejo baranagushimiye kuri radio narabyumvise. Warabyumvise? Natashye do mfite umufasha unkwiriye rwose dufatanye ikiganiro. Hari ibintu bita kudakoza birenge hasi. Yawe numvise bitereye hejuru. Namaze navuzaga n'ihoni ntibamunzira ni twayitashye nuko nakumvaga. Tugeze rero ku isa 12 zirenzeho iminota 43 Kigali nibaduka ngo yikaze wowe ugishyiraho urushinge rwawe nkubwira yuko tugiye gutemberana turebera hirya no hino turebera hamwe amakuru yaramutse cyangwa se yaraye hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu. Turebe uko byifashe rwose tugiye gutemberana dusangira aya makuru ariko nk'ibisanzwe tubanza kubabwira uko ikirere cyacu kiza kuba cyifashe ubwo nta makuru dukesha Meteo Rwanda cyane ni ukuvuga ngo batubwiye ngo tariki 19 Gicurasi mwaka wa 2023 hagati ya saa 12 na saa 6 z'amanywa cyangwa se za mu gitondo nta mvura iteganyijwe mu turere twose tw'igihugu. Hateganyijwe umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya metero 3 na metero 4 ku isegonda.
igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi giteganyijwe mu gitondo ni dogere celsius 12 mu karere ka Nyabihu. Nibyo, hanyuma hagati ya saa sita z'amanywa na saa 12 z'umugoroba Meteo Rwanda iti hateganyijwe imvura mu turere twa Rusizi, Nyamasheke, Nyaruguru, Nyamagabe, Rubavu, Nyabihu, Musanze, Gicumbi, Burera, Gatsibo na Nyagatare. Ahandi hose hasigaye nta mvura hateganyijwe umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya metero 4 ku isegonda na metero 5 ku isegonda. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru ku gicamunsi giteganyijwe ni dogere celsius 28 mu turere twa Nyagatare ndetse mu karere ka Gatsibo. Aya ni amakuru dukesha Meteo Rwanda. Uwo yatubwira igihe izuba ryarasiye uko numiwe izuba se andeba uko byifashe mu gitondo batubwiye bati saa 11:52 yari rwose izuba rirashe, hanyuma riraza kurenga rero saa 12 z'umugoroba zirengaho umunota umwe gusa. Ayo ni amakuru dukesha Meteo Rwanda, natwe tukavuga tuti tugomba gusangira amakuru mw'abantu mwe bamukurikiye Hadimanzi. Rero turakomeje tugiye kunyaruka turebere hamwe u Rwanda uko rwaraye uko rwaramutse ndetse no hanze yarwo, hanyuma ubundi tujye mu kazi. Reka dutangirire rero ahangaha aho bavuga ngo nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye itsinda riturutse mu muryango wa Mogridge Family Foundation. Yego, nk'uko bitangazwa n'urukuta rwa Twitter rw'umukuru w'igihugu, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yakiriye itsinda riturutse mu muryango wo muri Amerika nyine ari umaze kutubwira. Yego, ni itsinda rero ngo ni umuryango wigenga washinzwe na John hamwe na Carrie Mogridge mu mwaka w'2008, ukaba kandi ufite intego yo gukora ibikorwa bihindura ubuzima bikanazamura ibisubizo ku bibazo bihari. Nibyo rwose itsinda rero Perezida Kagame yari yakiriye kuri wa kane, maze baganira ku bufatanye mu bikorwa by'ubugiraneza hibandwa rero ku burezi. Bibanze ku burezi mu biganiro bagiranye mu bikorwa by'ubugiraneza by'uriya muryango. Ngayo nguko dukomeze rero, dukomeze tugende twirebere ukuntu bimeze kuri Minisitiri w'Intebe. Minisitiri w'Intebe hano baratubwira bati rero Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard yagiranye ibiganiro n'umuyobozi ushinzwe Afurika mu muryango ILO. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yakiriye umuyobozi wungirije w'umuryango mpuzamahanga w'umurimo n'umuryango witwa International Labour Organization ushinzwe rero Afurika. Uriya muyobozi we ashinzwe Afurika yitwa Cynthia Samuel. Ngo ku gicamunsi cyo kuri wa 18 rero Gicurasi nibwo Dr. Ngirente yamwakiriye. Hanyuma rero yari ari kumwe n'umuyobozi mukuru wungirije ushinzwe ibiro by'umuyobozi mukuru wa ILO. Hanyuma rero bombi bari mu Rwanda, aho rero bitabiriye inama mpuzamahanga y'umurimo ibera i Kigali kuva ku itariki 15 kugeza 19 Gicurasi uyu mwaka. Nibyo Cynthia Samuel yatangaje ko ibiganiro byabo byibanze ku ngingo zitandukanye zirimo imigendekere y'inama y'u Rwanda rwakiriye, aho rero yavuze ko rwesheje umuhigo hashingiwe ku mubare w'abakozi n'abaminisitiri ndetse n'ingingo zaganiriweho mu guhanga imirimo myinshi kandi myiza binyuze mu ishoramari haba mu Rwanda no ku mugabane wose wa Afurika. Nibyo rwose. Hanyuma rero izindi ngingo zagarutsweho nijyanye n'inkunga ILO iteganya gutanga muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere, ubwo ni NST1. Hanyuma rero n'ubutumire umuyobozi mukuru wa ILO yamuhaye ngo ashyikirize Perezida Kagame bwo kuzitabira inama mpuzamahanga yiga ku murimo iteganyijwe i Geneve muri Kamena, izaba rero yiga ku guteza imbere ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Ubwo ni Geneve mu Busuwisi. Hanyuma rero Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo ni Rwanyindo Kayirangwa Fanfan yavuze ko rero nubwo politike yo guhanga imirimo myinshi nk'uko byari biteganyijwe mu ngamba zo kwihutisha iterambere kuva nyine mu mwaka wa 2017 na 2024 NST1 ngo rero ngo byagabanyijwe na COVID-19, ngo hari izindi mbaraga rero zigenda ziboneka ku bufatanye n'izindi nzego.
yego inama rero mpuzamahanga y'umurimo ku nshuro ya 19 yateguwe ku bufatanye bw'u Rwanda n'umuryango mpuzamahanga wita ku murimo, yitabiriwe rero n'abaminisitiri, abanyepolitike, abahagarariye amashyirahamwe y'abakozi, imiryango mpuzamahanga, imiryango itegamiye kuri leta, za kaminuza n'ibigo by'ubushakashatsi, sosiyete sivile n'abandi bayobozi mu nzego zitandukanye. Hanyuma rero ngo intumbero yayo ni ukungurana ibitekerezo no gusangiza ubunararibonye hagamijwe rero kureba icyakorwa mu guteza imbere umurimo. Nibyo rwose, kandi Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda ni Dr Vincent Biruta asanga rero ngo umuti wo kwivanga kw'amahanga mu bibazo bya Afurika ari ugushyiraho rero politiki nziza zidaheza no gushyira mu bikorwa kuzishyira mu bikorwa nyine harebwa inyungu za bose. Abahanga rero mu bya politiki n'ubutwererane bagaragaza ko ibihugu cyane cyane ibyo mu burengerazuba bw'isi byivanga mu mikorere y'ibihugu byiganjemo ibyo ku mugabane wa Afurika, kugeza ubwo rero ngo bahitiramo abayobozi nk'uko bibaho. Hanyuma rero ngo ibi bituma ingamba na gahunda nziza zifashwe ibi ngo bituma ingamba na gahunda nziza bifashwe n'abanyafurika zitagerwaho ngo zihindure imibereho n'iterambere ry'abaturage, kuko rero ngo haba hari abantu bari inyuma basunika mu nyungu zabo. Mu kiganiro rero cyagarukaga ku kibazo cy'amahanga akomeza kwivanga mu bibazo bya Afurika, cyatangiwe mu nama ya 10 yiga ku bibazo bibangamiye umutekano n'ibisubizo byabikemura. Minisitiri Dr Biruta yavuze ko rero ngo guha amahirwe abaturage bose no gushyiraho politike nziza ngo byakemura ikibazo. Nibyo kandi umuyobozi wa komisiyo ya AU ni Faki Musa Mahamati yavuze ko rero nubwo Afurika yabonye ubwigenge hakiri uburyo bwo kwivanga yaba muri politike, diplomasi, igisirikare, gutera inkunga abacancuro bakuraho za guverinoma, imitwe yitwaza intwaro ndetse n'ibindi, ngo ni rwose bikibangamiye uyu mugabane wa Afurika ngo nubwo habonetse ubwigenge. Twitse gato rero tugaruke mu kanya dukomeza tubabwira uko byifashe hirya no hino. Turakomeza rero tukubwira uko byifashe hirya no hino, tukubwira ibyagiye bigaruka mu bitangazamakuru biramutse muri kino gitondo. Nibyo rwose, niyo mpamvu tugiye kukubwira ko ngo ubucuruzi hagati y'u Rwanda n'Ubushinwa bwiyongereho 31.2% mu mwaka wa 2022. Hanyuma rero ambasaderi w'Ubushinwa mu Rwanda Wang Swenkon yatangaje ko ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi bukomeje gutera imbere, aho rero ngo umwaka ushize bwiyongereye ku kigero cya 31.2% ugereranyije rero ngo n'umwaka wari wabanje, ubwo n'umwaka w'2021. Hanyuma rero ubucuruzi bw'ibihugu byombi ni ukuvuga ibyo u Rwanda ruvana mu Bushinwa cyangwa se rwohereza byari bifite agaciro ka miliyoni 477 z'amadolari. Hanyuma rero ngo byatangajwe kuri wa gatatu rero mu nama yasobanuraga ibijyanye n'imurikagurisha mpuzamahanga ribera mu Bushinwa izwi nka China International Import Expo. Umva ni irengwa imurikagurisha ryatangiye muri 2017 ryatangijwe na perezida w'Ubushinwa Xi Jinping, rikaba ari rimwe mu murikagurisha manini abera mu Bushinwa hagamije guteza imbere ubucuruzi, ishoramari ndetse n'ibindi. Hanyuma rero ngo uyu mwaka iryo murikagurisha rizabera mu mujyi wa Shanghai hagati ya tariki 5 ndetse n'itariki 10 Ugushyingo umwaka wa 2023. Rizaba kandi ribereye ku nshuro ya gatandatu, ari nazo nshuro rero u Rwanda ruzaba ruyitabiriye. Rwose uri ambasaderi w'Ubushinwa yashishikarije rero abacuruzi n'abashoramari b'abanyarwanda kwitabira iryo murikagurisha mu rwego rwo kurushaho guteza imbere ubuhahirane n'iterambere hagati y'ibihugu byombi, ubwo hagati y'u Rwanda n'Ubushinwa. Nuko nguko yavuze ko rero mu mezi 3 ya mbere y'umwaka iby'Ubushinwa buvana mu Rwanda byageze rwose kuri miliyoni 35 z'amadolari y'Amerika, bisobanuye ko rwose ngo hiyongereyeho
hiyongereho inyongera y'183 ku ijana. Umva byararenze 100 ku ijana, ahubwo bigera ku 143. sha noneho rero umuyobozi wungirije w'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere Nineri Mukazayire yavuze ko guhera mu mwaka wa 2003 imishinga 118 y'Abashinwa yinjiye mu Rwanda ifite agaciro ka miliyoni 959,700 z'amadolari. Iyo rero iyo mishinga rero ngo yatanze akazi ku bantu 29,902. Umubare munini rwose w'abantu babonye akazi kubera iyo mishinga y'Ubushinwa. Gahunda ni gahunda mu kiganiro baduka turimo tugutembereza tukubwire tuti rero rwose wowe umuntu uzi yuko ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga ariko watekinitse mvugo kuko irakoreshwa cyangwa se wabonye mu buryo rwose butanyuze mu buryo bw'umucyo rukaza muri envelope aho kugira ngo ujye mu muhanda ujye kurukorera. Reka tukubwire rero ngo ko mu rwego rwo kurushaho kubungabunga umutekano wo mu muhanda, polisi y'u Rwanda yatangaje ko hagiye kuba umukwabu ku batwara ibinyabiziga bakoresheje perimi z'inyamahanga. Ubundi uko bari abantu ubundi bajyaga bazigura nibyo ariko bakazikoresha mu gutwara ibinyabiziga byabo bwite kuko urumva nta yenda gusaba akazi ko gutwara bagusabiye perimi ukazana y'inyarwanda. Yego. Ariko gutwara ikinyabiziga cyawe upfa kuba nyine werekana ko uri tayari. Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ubwo ni polisi kuri wa 4 tariki ya 18 Gicurasi, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yaburiye rwose abantu bose bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga z'inyamahanga kujya kuzihinduza rero bakabona inyarwanda kubera ko rero hagiye gukorwa umukwabo kubazifite hagamijwe kurinda impanuka. CP Kabera yavuze ko mu bihe bya vuba batangira gukora umukwabo kandi ko rero nguwo bazasangana uruhushya ruhimbano azabihanirwa nk'uwakoresheje impapuro mpimbano. Jean umuvandimwe baramuhagaritse bati se asanga rufite uruhushya rwo muri Kongo. Umupolisi ahita amaza agaswayire gake sada nane barakuba kandi ubundi kigaragaza ko warukoreye tuganira hano avuga mwana nzambe nuvuga ngo ejo kiganiro nagiranye no mu tumi rwacu muri Ribu cyangwa gukoresha impapuro mpimbano cyacyo gukoresha impapuro mpimbano barimo tuganira ngo ati rero dutanga ingiro avuga ati reba nk'abakoresha impushya zo gutwara inyabiziga z'impimbano baziguze rwose zikabasanga i Kigali none abo gutinyereka agapapuro kerekana ko wagiye muri Kongo akajya yisakamo nazishyize hera kandi ntazo yigeze agasanga zatashye ubu ugahita umuganiza mu rurimi rwaho wapi none se wakoreye ryari bazana igipapuro cy'akazi wakoraga mukoresha wapi base serekana ubwo nubwo bazi kuvuga basi ngo kuyanikwambiye erekana oya ntase kuyanikwambiye kandi bari kumwe ko basi nyine ukiyaranja urumva hanyuma rero iyi nkuru yakomeje ariko CP John Bosco Kabera yongeyeho ko bazafata bakamukeka ngo uruhushya rwe ruzajya rujyanwa gusuzumwa ku buryo rero ngo nibasanga ari ubwo yakoresheje ngo azafatwa rero nk'uwakoresheje inyandiko mpimbano akurikiranwe. Mu magambo ye CP John Bosco Kabera ukuntu yavuze ati turaza gukora umukwabo ku bantu bose bafite perimi urumva ni bose ngongere biyufite yariyo turaza gukora umukwabo ku bantu bose bafite perimi turaza gukoresha Rwanda Forensic Laboratory ndagira ngo rero mbabwire ko turimo gukorana hafi ibikora ngo rimo barakorana hafi na Rwanda Forensic Laboratory bafite rero ikoranabuhanga ry'impushya zose ku isi mu bihugu 197 bibarirwa rero mu muryango mpuzamahanga ibimenyetso by'ibyo bihugu barabifite rwose uvuga ngo ibintu byose ibyo bihugu 197 kose simpamya ko hazaburamo n'ubundi umuntu yaba ari kure yabyo. Hari umuvandimwe ugeze gusanga afite perime ariko ntabwo yari perime riranga muntu ngo ntabwo ari mu giframa nuvuga ngo nuri mutabasha no gusoma yereka ku mupolisi rero agahita abona nyine afite icyangombwa birenze urwego agahita avuga ati wiwi hanyuma umuyobozi mukuru wungirije ushinzwe ibikorwa muri polisi CP Vincent Sano avuga ko umutekano
umutekano w'umuhanda ari inkingi ikomeye cyane mu iterambere ry'igihugu ndetse rero no ku mutekano rusange wacyo. hanyuma rero imibare ya polisi igaragaza ko mu Rwanda mu mwaka ushize 2022 imushya impanuka rero zahitanye abantu 729 zikomeretsa bikomeye cyane abagera ku 173 mu gihe bakomeretse byoroheje ari abagera kuri 7,745 ariko rero bakavuga bati mushaka kuba biri intandaro y'izi mpanuka zihitana abantu ndetse abandi bagakomereka hashaka kuba harimo abatwara batafite rwose ubushobozi bwo kuba bari mu muhanda ahubwo bitewe nuko baguze zirampushya nyine zikabasanga aho bibereye. Ndabareba hano mu mafoto rwose icyo turi kubwira abantu rero singaba arasegera ku mafoto n'itangazamakuru madamu munyamakuru na bwana hirya gato madamu munyamakuru nguyu na bwana hirya nawe arahari tayari se ese ko ari byo nibyo rwose itangazamakuru ryari rihari ryitabiriye murumva mwa abantu mwarako turababwiye polisi yadutumye nk'itangazamakuru turababwiye namwe abantu muzi ko mufite impushya mwavanye cyangwa mufite mu buryo butanyize mu mucyo oya nyine rega umuntu wese ababizi reka nkubwire niyo waba uri mu ruhamo ukazajya wimiraza inyanza ukimunyamunya iyo uri wenyine umutima urakubwira ngo urwo ruhushya twashyize baro hasi wa muntu ubwo rero hakiri kare rero umuntu ni ukubyitaho hakiri kare kwirinda biruta kwivuza mwa babyeyi b'abaturarwanda n'abandi mwese dukomeze rero tubabwira ngo abiga muri UTAB bari mu gihirahiro nyuma y'amezi 5 badakandagira mu ishuri UTAB yacu se bamwe rwose mu banyeshuri biga muri kaminuza y'ubukerarugendo ni UTB mumbabarire UTB pe mumbabarire inyobewe ibyari UTAB ukwayo ariko na UTB nayo ukwayo bamwe mu banyeshuri biga muri kaminuza y'ubukerarugendo n'ikoranabuhanga ni UTB ni UTB rwose nari nibeshye ishami rya Rubavu na Kigali mu mashami ya business management ngo na computer engineering bavuga ko rero bagiye kumara amezi ngahe 5 badakandagira mu ishuri ku mpamvu batabwirwa. umwe mu baganirije umuseke dukesha inkuru avuga ko ngo babanje gusabwa kujya kwimenyereza umwuga batungurwa nuko rero ngo babisabwe bari mu mwaka wa mbere bibakiga. Yes nasore imenyereza ibyo atari baniga kandi mwese inka bw'aburame mu kazi utarigeze ubona n'akazi akomeza rero uwo munyeshuri nyine wavuganye n'itangazamakuru akomeza avuga ko ngo bagiye gukora imenyerezwa mwuga kuva mu Kuboza kugera muri Werurwe kuva rero ngo icyo gihe ntibongeye rero gusubira mu ishuri. Bose rero yagerageje ngo umuseke wagejeje umunyamakuru yagerageje kuvugisha rero umuyobozi mukuru wungirije w'ikigo ni Vice Chancellor ubwo ngubwo ari nawe uvugira iki kigo yitwa rwose Simeo ngo ariko ntiyashima kuvuga ntiyabishima arabigaya pe kandi ari we rwose uvugira ikigo avuze ati mu magambo yavuze ati ntabwo nkumva neza urumva ngo ahita kupa telefone n'ubutumwa rwose munyamakuru yanditse ngo ntigeze abusubiza ariko umuyobozi mukuru w'inama nkuru y'amashuri makuru na za kaminuza mu Rwanda ubwo ni heke yitwa Dr Rose Mukankomeje yabwiye rwose umuseke ko ibi bibazo ikibazo ntabwo batakizi atari kubwo tukimenye mw'abantu vuba turagikurikirana hanyuma rero ngo amakuru baragikurikirana icyo ubwo tubwiye abanyeshuri ba UTB nuko heke yabimenye kandi igiye kugira ikikora kugira ngo sigira ngo umuyobozi nuko yavuze umuyobozi w'ishuri oya wa heke ntabwo ari uko yavuze ngo iki dore amagambo ye ngayavuga tubwire uko yavuze nyine ubwo umuyobozi mukuru w'inama nkuru y'amashuri makuru na kaminuza heke Dr Rose Mukankomeje yabwiye umuseke ko ngo iki kibazo atakizi mu magambo ye rero yagize ati ntabwo ngewe mbizi mubaze ishuri ryabo. Nibyo nanjye nari mvuze iyo ntabwo nari mbisomeje ngo nsoze ariko muri rusange bishimangira ko yavuze ko atarakizi kandi nanjye nibyo nari ngarutseho nangize ngo hari ibirenze ibyo wenda byigaragaye oya nibyo ngize ngo nyamuneka musanyije n'ijambo ry'umuyobozi oya nuko yabyivugiye yavuze ati babaze ishuri ryabo. Nibyo rwose dukomeze rero turebe uko byifashe tugende tunyarukire se mu karere ka Musanze
karere ka Musanze hari umuganga washinjwaga nyine gusambanya no kwica umwana w'imyaka 17 yagize umwere. Mu gihe twabwiye yuko uyu muntu yongeye rwose kuburanishwa, ariko urukiko rukuru urugereko rwa Musanze rwagize umwere umuganga witwa Maniriho Jean de Dieu wari ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya Iradukunda Emerance imyaka 17 nyuma akanamwica. Tugomba kwivuga kugira ngo ubusembwa nyine bwari buri kuri no muntu bumuve mumenye ko nyine yahanaguyeho icyaha nta nicyo yakoze. Ntabwo byoroshye. Hanyuma rero umwanzuro w'urukiko wasomwe ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane tariki ya 18 Gicurasi umwaka wa 2023, urukiko rwisumbuye rwa Musanze ku wa 28 Nyakanga umwaka wa 2022 rwari rwakatiye Maniriho Jean de Dieu igifungo cy'imyaka 25 rumuhamije rero icyaha cyo gusambanya umwana, ariko kandi rumugira umwere kucyo gukuriramo indahare, kucyo gukuriramo undi inda, icyaha cyo gukuramo undi inda nyine nacyo kiba ari icyaha. Ariko Maniriho yahise ajurira kiriya cyemezo nyine cy'igifungo cy'imyaka 25, ariko n'ubushinjacyaha nabwo bujurira icyemezo urumva cyo kumuhanagura kiriya cyaha nyine cyo gukuramo undi inda no kwicira dukunda. Ubwo uruhande rwombi rwarajuriye. Hanyuma rero tariki ya 2 Gicurasi umwaka wa 2023 nibwo urukiko rukuru urugereko rwa Musanze rwatangiye kuburanisha uru rubanza mu bujurire. Maniriho wajuriye ahakana icyaha cyo gusambanya umwana mu iburanisha yagaragaje ko yari yemereye ubugenzacyaha ko yabikoze ku mpamvu z'uko yatotezwaga, ndetse cyo kwica Iradukunda yacyemereraga kubera yari arembejwe n'inkoni. Ngo arembejwe n'inkoni rero. Ariko rero nyuma y'ibyo byose urukiko rukuru rumaze gusuzuma ubwiregure bw'ushinjwa rwanzuye ko rero nta shingiro rwose ngo ibimenyetso bifite, ngo nta shingiro bifite kuko ngo nta bimenyetso bifatika nyine byatangiwe. Umva ngo Maniriho rero yataye muri yombi ku itariki ya 9 Ugushyingo umwaka wa 2020. Yamaze imyaka ubwo wa gatatu gushaho akekwaho ibyaha bitatu. Yafashwe nyirakekwaho ibyaha bitatu birimo gusambanya umwana, ubwinjiracyaha bwo gukuriramo inda, ndetse n'icyaha cyo kwica Iradukunda Emerance imyaka 17. Ariko nyuma y'ibyo byose yaje kuba umwere. Tunagushimira cyane niba turi kumwe, tunaguha ikaze niba ari gukiri kuza. Batwemere rwose dukomeze turebere hamwe ibyagiye gukorwa mu itangazamakuru. Twerekeze hehe mu karere ka Rusizi rwose tumaze iminsi nesha babwiye inkuru ya wa mupolisi wiciwe nyine hari Rusizi. Ariko rwose ngo umwarimu rwose nawe aravugaho ubufatanyacyaha muri urupfu rw'uriya mupolisi. Umutwe uragira uti biratangaje, mwarimu aravugwa mu rupfu rw'umupolisi wiciwe Rusizi. Urwego rw'ubugenzacyaha ribu rwatangarije Umuseke ko rufunze abantu 3 barimo umwarimu wo mu mashuri yisumbuye bakekwaho kwica rero PC Sibomana Simewo wakoraga i Rusizi. Nibyo tariki ya 12 Gicurasi umwaka wa 2023 nibwo rero ngo nibwo Umuseke wari watugejejeho inkuru y'umurambo w'umupolisi wasanzwe ku muhanda mu kagari ka Karenge mu murenge wa Rwimbogo mu karere ka Rusizi. Kuri wa kane rero umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Biteri yemeje rwose aya makuru ko ku bufatanye hagati ya polisi y'igihugu na RIB hafashwe Nkejuwimye Desire, Iradukunda Pacifique na Ndayisaba Josue ngo bakekwaho rero kwica PC Sibomana Simewo umupolisi wakoraga kuri sitasiyo ya polisi ya Rusizi. Hanyuma rero bafashwe bafungiwe kuri sitasiyo ya RIB ya Remera mu gihe rero dosiye yabo irimo gukorwa ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Nibyo rwose. Dukomeze mu karere ka Nyanza, abayobozi rwose b'ishuri barashinjwa kwiba ibiryo by'abanyeshuri. Numva ibintu bikomeje guhindura isura mu mashuri. Hanyuma rero ngo dicteri yarabajije
ngo yarabajije bavuga ko ibyo biryo ni diregiteri nyine yarabajije bavuga ko ibyo biryo ngo batwaye ari ibyabo atari iby'ishuri. Abakozi babiri bo mu rwunge rw'amashuri rwa Rwesero ari bo rero ushinzwe umutungo comptable n'umuyobozi w'ishuri wungirije ushinzwe amasomo préfet des études ngo barakekwaho rero kwiba ibiryo by'abanyeshuri babijyana mu ngo zabo. Nkore mpamvu rero yatumye umuyobozi w'akarere ka Nyanza yiyemeza gusaba ibisobanuro préfet nyine des études na comptable bo mu rwunge rw'amashuri rwa Rwesero n'amabaruwa abiri yashyizeho umukono n'abahagarariye ababyeyi baharera nyine muri shuri ngo inyandiko rero umuseke rwose ufitiye kopi zigira ziti ubwo rwose abanyeshuri batari bize haje abanyonzi babiri. Urumva inyonzi babiri ngo baje bari kumwe n'umutetsi witwa mugore wa se Christine. Akaba rero anashinzwe ububiko ubwo ni stoke. Afungura rero iyo stoke akuramo imifuka 4 y'umuceri n'ijerekani 2 z'amavuta abihereza babanyonzi ababwira ko umwe ajya ku mucunga mutungo ubwo ni mifuka 2 umwe ajya ku mucunga mutungo ariko ku muyobozi w'ishuri wungirije ushinzwe amasomo préfet des études. Yego. Maze rero uwo mutetsi nawe atwara ibintu mu mufuka bitabashije kumenyekana. Umusamu rero w'ishuri icyarimwe n'umubyeyi umubyeyi uturiye ishuri ngo barabikurikiranye babona rero ibyo biryo bigenda. Abahagarariye ababyeyi basoza bagira bati ababyeyi barerera muri ririya shuri bamaze kubimenya bakaba rero bavuga ko iki kibazo kidakemuwe mu maguru mashya rero ngo batakongera gutanga umusanzu w'ifunguro bityo rero ngo igikorwa cyakozwe kikaba kiri kugira uruhare mu kwangisha ababyeyi gahunda y'abanyeshuri yo gufatira ifunguro ku ishuri yashyizweho n'umukuru w'igihugu. Nyamuneka rero kankubwira ibikubiye muri iyi raporo umuseke nyine wabajije ababivugwamo banakiri mu nshingano kugeza uno munsi ubwo niba abayobozi nyine b'ishuri. Madamu rero Karekezi Forotine ushinzwe umutungo w'ishuri ubwo ni comptable yagize ati ibyo bintu rero ntacyo mbiziho byabazwa umuyobozi w'ishuri. None madamu Mutesi Claudine umuyobozi w'ishuri wungirije ushinzwe nyine amasomo nawe yagize ati ngewe ntabwo nshinzwe ibiryo nshinzwe amasomo niyo nabazwa niba rero ikigo cyaribwe ibiryo rwose byabazwa ababishinzwe. Rwose ntacyo nabasha kubivugaho ibintu bijyanye n'ibiryo. Arya inkuru ni Nyanza nge mwambaza ibintu by'amasomo yiraje Nyanza nawe nyine ariko si ubwo yaje Nyanza baramubaza amasomo kandi umunyonzi twabonye aho yajyanye ibiryo. Nyanza yaraharaye twabibonye yarayobye buri umunyonzi. Ruhango rero umukozi wo mu rugo arakekwaho kwica nyirabuja rwose wa mukozi yafashwe. Ukuntu rero ibintu byifashe nk'inzego z'ubugenzacyaha zafashe Dusabimana Emmanuel ukekaho kwica nyirabuja yakoreraga mu karere ka Ruhango. Rwose Dusabimana Emmanuel wakoraga akazi ko mu rugo. Uribuka ko inkuru mu minsi ishize twayivuze tuvuga ngo arashakishwa. None rero kugira ngo niba nawe bafite umutima mwiza wo gukomeza gushakisha umunyacyaha utuze umenye ko yageze mu maboko rwose ataraye y'ubugenzacyaha ari mu maboko ataraye kandi mu by'ukuri agiye kuryozwa ibyo yakoze. Rwose rero Dusabimana Emmanuel wakoraga akazi ko mu rugo yafatiwe mu karere ka Kamonyi. Urumva yumva yavuye Ruhango aza muri Kamonyi arakekwaho gusiga yishe nyirabuja Mukarugomwa Josephine umukecuru rwose y'imyaka 75 y'amavuko. Uyu musore niwe yakoreraga aho rero ubwicanyi bwabaye tariki 7 Mata ubwo n'ukwezi gushize uyu mwaka kigero ngo Dusabimana Emmanuel inzego zitangira kumushakisha bamwe mu baturage rero mu murenge iterangwa n'umusitari wacu akifanya Dusabimana Emmanuel baritiranwa. Hanyuma rero uyu muhungu ariko rero anagenda gake akanya se yarageze Kamonyi gusa yenda yari yihishe agenda nk'amazi afite ibiyatangira ariko se
we yagiye kwishaka ku Kamonyi none rero yaje gutabwa ese muri ku Kamonyi yumvaga ari hehe ku buryo tutari kumufata none se undi niho hataba ku Kamonyi aho yajya kure ni hehe ijisho ry'umuturage iyo turi kumwe hano mu kiganiro na urwego rw'ubugenzacyaha ndetse n'izindi nzego zishinzwe umutekano zitazuriye n'umutekano batubwira bati hari ikintu bita Interpol urwego Interpol ni polisi mpuzamahanga ruyani bafatanya n'u Rwanda mu gushaka abanyabyaha kuburizamo ibyaha gutyo urumva aho yajya hose hirya no hino ku isi kuvuga bati se uyu muntu witwa gutya witwa Dusabimana Emmanuel arakekwaho kwica uyu mukecuru bivuze ngo biragoranye kuba umuntu yari hanze y'igihugu agahita atabwa muri yombi ubwo rero ibyo bigira byose bamenye ko ntaho wahungira ahubwo ikiza wareka gukora ikibi rwose rero bakatubwira bati ukibera nka Celestin ukaba miseke igoroye shyashya misenyurwa rwose niba indi bikomeze inkuru bikomeze kuko hanyuma rero ngo abaturage bavuze ko hari abandi bagabo babiri bahise rero ngo bafatwa mu Karugomwa Josephine amaze rero kwicwa ngo gusa ngo bakaba rero badafite imyirondoro yabo ngo nabo bakeka yuko bafatanyije n'uyu Dusabimana Emmanuel katwitse gato rero tugaruke mu kanya tuhita twerekeza hanze inkiko z'u Rwanda ariko rero hano umunyamabanga yabihamije umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabagari ya Gasasira François Regis yemereye umuseke ko ayo makuru y'ifatwa rya Dusabimana ari ukuri kandi ko afungiye kuri sitasiyo ya RIB mu kagari ayobora nibyo jango tugenda mu kwipica bati tujye mu kwifotoza se twagiye hanyuma ikintu gitangaje yo kwifatira ifoto shano kwifatira ifoto birangiye ntabonye bifotoza ahubwo imineke yakoze akazi nase nabonye oya bifotozaga mu muhanda bose nyine buriya rero abantu baze kureba iyo ndirimbo bambwe niba bifotoje koko yitwa ukwepica ni yande wapi yitwa Gravity urumva yitwa Gravity n'umuvandimwe okay yitwa Gravity Omutuju ego ko Mutuju hanyuma rero twikomereza ni umugande hirya hari umuvandimwe tuvuye kwa Dusabimana se twerekeza hanze inkiko z'u Rwanda siko byifashe se ariko duhera hafi yacu nko muri Kenya turerekeye mugende mu ndege twagiye hanze y'u Rwanda perezida wa Kenya ni Dr William Ruto yahagaritse rwose ku kazi abakozi ba leta 27 bose perezida rwose wa Kenya William Ruto yahagaritse ku kazi abakozi ba leta 27 kubera ikibazo cy'isukari itujuje ubuziranenge yinjiye mu gihugu cya Kenya mu mwaka wa 2018 yes hanyuma rero ngo ibitangazamakuru byo muri Kenya byatangaje ko wabashinzwe kugenzura ubuziranenge bw'ibicuruzwa muri icyo gihugu Kenya Bureau of Standards KEBS ngo bari mu bagize rero uruhare muri iyo dosiye y'isukari idafite ubuziranenge yego bari mu bagize uruhare muri iyo dosiye rwose kwinjiza hanyuma rero KEBS ni Kenya urumva Kenya Bureau of Standards urumva ngo rero yemeje ko imifuka y'isukari ibihumbi 20 ibiro 50 ibiro 50 nayo imifuka 20 umufuka ufite ibiro 50 umwe ngose ngo ntago yajuje ibisabwa kugira ngo ntago yajuje ibisabwa nyine ibe yanyobwa n'abantu nyuma y'iteka ko ngo nyuma iteka nyuma iteka ko bigomba kwangizwa nyuma itegeka ko bigomba kwangizwa ndetse no kuvuga ngo ni Kenya Bureau of Standards yaje gutegeka ko nyine iriya mifuka y'isukari itujuje ubuziranenge nyuma gusanga itujuje ubuziranenge yaje gutegeka ko nyine byangizwa ubwo ni nko kumenwa cyangwa nyine ntibijye mu bantu ndetse rero uwabyinjije mu gihugu akaba ari we rero ngo wishyura ibisabwa yaba ari ukugura ngo iyo sukari itwikwe cyangwa se itabwe rwose nibyo byabaye rero byaje rero kuvamo insiriri yo kuba hari abakozi birukanwe nyine 27 nk'uko tubabwiye bagire ibihe byiza hanyuma rero muri Kenya ariko hariyo n'ibindi
hariho n'ibindi muri Kenya. itsinda rivuga ko risenga ryagiye guhanura perezida. Yagiye kumuhanurira. Ni ukuvuga ngo itsinda rivuga ko risenga ryagiye guhanurira perezida William Ruto aryerekeza muri gereza, niko umutwe w'inkuru uvuga. batubwira ati ngo abantu batuye muri yombi rwose ku mugoroba kuri wa gatatu tariki ya 17 Gicurasi. Ubwo rero umukozi w'Imana witwa Joseph Oiteno, yitwa Joseph Oiteno Cheng rwose ngo ndetse n'abayoboke be 11 bo mu itorero rya Jerusalem Mowan bajyaga rwose kwa perezida William Ruto bavuga ko bagiye kumugezaho ubutumwa buvuye ku Mana Data. Baragenda bati hanyuma rero ubwo bageraga ku rugo rwa perezida babwiye rero abarurinda ko ngo bazaniye ubutumwa bamuzaniye ubutumwa bumufitiye rero ngo bahawe n'Imana yo mu ijuru ngo bamugezeho. Hanyuma rero ngo bahise babata muri yombi, bakurikiranyweho rero gukwirakwiza inyigisho ziyobya rubanda ngo yagiye no kuyobya perezida rero abandimwe se. ngo rero iperereza ry'ibanze ryerekanye ko uyu mukozi w'Imana yajyaga rero akusanya abantu barwaye abashyira mu rusengero rwe, ababwira ko ngo agiye kubasengera bagakira. Biturutse rero ku makuru bahawe n'abaturage bituma bagiye muri urwo rusengero nabo ubwabo bisangirayo abantu 5 banegekaye bategereje rero isengero. Ariko aba bantu bagira ubwenge bungana iki? Ni ukuvuga ngo abantu bari bazanywe gusengerwa nyine muri kiriya gihugu ubwacyo baracyakurikirana urubanza rw'umupasiteri, abantu barenga 100 bapfuye bazira inzara kubera we. None n'aba ngaba bararwaraho kugira ngo bajye kwa muganga. Niba utangiye guhakana reka nkugura icyo pasiteri yavuze. Ntabwo mpakana. Umva icyo pasiteri yavuze ubone gukomeza. Uyu mugabo rwose pasiteri wataye muri yombi yabwiye abanyamakuru ko nibatamwemera ko ahura na perezida William Ruto bitarenze iminsi 21 gusa mu gihugu cya Kenya azacika igikuba. Ni nyuma rero yuko no mu minsi ishize mu ishyamba ryo rimwe na rimaze kugarukaho abantu basaga 200 maidia, hanyuma abandi nabo bakiri singaye na wa muvandimwe hari mugenzi wa William Ruto ngo wabwiye bene nk'aba ngaba atari kiyo Mana yamisemo ngo nyobore. Ni gute itinya kunyibwirira ikabantumaho mwebwe nase naguze ko Imana ishaka kugutumaho umuntu. Rero yarababwiye ati ngewe Imana yamitsemo kuko yarebaga nkwiye kubayobora. Ubwo rero niba ishaka kumbwira ikintu izambwire musubireyo. Wagira ngo nari mpari Shengwe bivuga inononse neza wagira ngo Reka twikomeze tujye muri Sudani rero. Twigire muri Sudani. Leta yagabye ibitero bikomeye ku barwanyi ba uriya mutwe witwa Rapid Support Forces. Ngo rero ngo leta yagabye ibitero kuri uriya mutwe nyine barwanyi barwanya leta nyine leta yagabyeho ibitero. Ibitero rero by'indege byibasiye abarwanyi ba Rapid Support Force byumvikanye mu mpande nyinshi z'ibice bitandukanye bituwe mu majyepfo ya Khartoum. Aha rero harimo n'ibiri hafi y'inkambi ya gisirikare ya Taiba, aho rero abasezerewe mu gipolisi bari ku murongo bafatanyije n'ingabo guhangana rero na Rapid Support Force ku butaka nk'uko rero ababyiboneye babivuze. Usibye se ubundi guhe ntibihagije nyuma yuko tumaze iminsi tubigarukaho urumva noneho leta ifashe umwanzuro wo kubagaho ibitero ivuga iti murahungabanya rwose tuza rya rubanda mu gihe nabo rwose batemera gushyira baro hasi ngo batuze. Ariko rero Burhani rero ngo abakuru b'igisirikare bombi, umukuru w'ingabo Abdul Fattah al-Burhan n'umuyobozi wa Rapid Support Force Mohamed Hamdan Dagalo uzwi rero ku izina rya Hamdet ngo bitekerezwa ko bagumye rero i Khartoum mu gihe cyose cy'imirwano. Bo bigumiye muri Khartoum. Nababwiye bati mugende mutane mu minwe turaza kureba ikivamo. Ati bakadogo ku rugamba mwagiye
reka rero dukomeze tujye hehe tubabwe tuti guverinoma ya Lesotho yashyizeho amasaha y'umukwabo kubera ubwicanyi abakozi rero b'inzego zimwe na zimwe zikenewe cyane nk'aho mu buvuzi abapolisi n'abanyamakuru nibo rero ngo bonyine bemerewe kugenda muri aya masaha naho ngo ubundi ngo nk'uko leta yabitangaje uzayarengaho ashobora gufungwa kugera ku myaka 2 uretse no kuvuga ngo zira nzego abapolisi ubuvuzi n'abanyamakuru ndetse n'izindi nzego nk'izo ngizo undi wese uzigenda mu muhanda akagenda bizamuha rwose ngo azisanga mu maboko ataraye ashobora no gufungwa kugeza ku gihe cy'imyaka 2. Guverinoma rero ntiyasobanuye igihe iki cyemezo kizamara imbarutso yacyo ni icibwa ry'umunyamakuru wari icyamamare mu gihugu cyitwa Rarikonero muri icyo gihugu nyine ngo yakoreraga rero iradiyo yigenga abantu batazwi kugeza ubu bamurashe amasasu 13 ku cyumweru nijoro asohotse rero asohotse mu kazi. Reka tube utuntu nka tunga tubabwira tugenda tugarukwaho ibihugu rero bitandukanye bya Afurika byemeje gufasha Uburusiya na Ukraine guhagarika intambara nabaze rero ibihugu bitandukanye bya Afurika bari guteganya gose kujya mu Burusiya ibihugu bitandatu barateganya kujya mu Burusiya ndetse na Ukraine mu minsi ya vuba kugira ngo bafashanye mu biganiro bigamije guhagarika intambara ibyo bihugu nyine byari bimazemo iminsi nyine bihanganyemo ngira ngo abantu barabizi. Perezida wa Afurika y'Epfo yitwa Cyril Ramaphosa. Cyril Ramaphosa rwose yatangaje ko perezida w'Uburusiya Vladimir Putin na perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky bemeye kwakira izo ntumwa za Afurika n'izijyayo. Hanyuma rero perezida Ramaphosa yavuze ko mu mpera z'icyumweru gishize yavuganye kuri telefoni na Putin ndetse rero na Zelensky akabagezaho uburyo ibihugu bitandatu bya Afurika ibihugu bya Afurika byateguye bwakwifashisha rero mu kurangiza intambara. Yego. Ibyo bihugu rero na Afurika y'Epfo, Senegal, Congo, Uganda, Misiri na Zambia ndibaza ariko ntago ari Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ni Congo yindi kwariyora none sirajya gutanga ibibazo ukemura ibibazo by'ahandi ngo muri Congo Brazzaville ibyayo bihagaze neza basi mbere yo gutokora mu jisho rya mugenzi wawe. Reka ngo ikintu kimwe n'ufashwa yafasha byose ni ibiki mbere yo gutokora umugogo uri mu jisho rya mugenzi wawe ujye ubanza iryawe. Ushaka kuvuga ngo ubufasha bwawe se babwigumane Kongo ntabwo eka nego kuvuga nje nta gihugu mfite sha. Uburusiya rero bwagabye mvuga ngo ndavuze ngo Uburusiya bwagabye ibitero 9 bikomeye kuri Kiev muri uku kwezi byagabye nyine ibitero bikomeye 9. Uburusiya rero bwagabye igitero cya 9 ku murwa mukuru nyine wa Ukraine ubwo ni Kiev n'ibindi rero byagabwe mu majyepfo y'uburengerazuba bihitana rero umuntu umwe abandi babiri barakomereka byose bikaba byaragabwe mu kwezi kwa Gicurasi. Hanyuma rero ubuyobozi bwa Ukraine bwatangaje ko umuntu umwe yapfuye abandi babiri rero bagakomereka mu gitero cya misile rero ngo cyagabwe ku cyambu cya Odessa ku nyanja rero y'umukara mu majyepfo y'uburengerazuba bw'icyo gihugu. Ikindi kintu twabwira abantu bakoresha rwose konti zafunguye kuri Google ngo ikigo cy'abanyamerika cya Google kiritegura gutangira guhagarika gufunga nyine konti zose zidakoreshwa zimaze imyaka 2 kuzamura zidakoreshwa. Hanyuma rero Google yatangaje ko izasiba rero konti zose z'abantu ku giti cyabo zidakoreshwa mu rwego rwo gukumira ko habaho ibyago by'uko zazakoreshwa n'abakorera ibyaha kuri internet. Ubundi twatumenyere ko ubundi nka barakoreshaga za Yahoo niwe babizi batindaga gato cyane basaga rwose barayikuye ku rutonde. Ariko igihe cya Yahoo hari n'imitwe myinshi y'iterabwoba ariko ntago abantu benshi bari bazi gukoresha nyine ikoranabuhanga ariko ubu ngo abantu bose barasobanukiwe. Hanyuma tubasubiriremo uko ikirere kiri bwirirwe cyifashe. Yego rwose mufatanyabikorwa.
hanyuma rero kuri uyu munsi tariki ya 19 Gicurasi umwaka wa 2023 ni ubutumwa rero tuba twakuye muri Meteo Rwanda. Iki rero ukuntu ngo kiri bwirirwe gihagaze hagati ya saa 12 na saa 6 z'amanywa nta mvura iteganyijwe mu turere twose tw'igihugu. Hateganyijwe kandi umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya metero 3 na metero 4 ku isegonda. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi giteganyijwe mu gitondo ni dogere Celsius 12 mu karere ka Nyabihu. Niko kuri rero ikindi batubwira nuko hagati ya saa 6 z'amanywa na saa 4 z'umugoroba hateganyijwe imvura mu turere twa Rusizi, mu karere ka Nyamasheke, Nyaruguru, Nyamagabe, Rubavu, Nyabihu, Musanze, Gicumbi, Burera, Gatsibo ndetse na Nyagatare. Ngo ariko handi hose hasigaye nta mvura ihateganyijwe, kandi hateganyijwe umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya metero 4 ku isegonda na metero 5 ku isegonda. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru giteganyijwe ku gicamunsi ni dogere Celsius 28 mu turere twa Nyagatare ndetse no mu karere ka Gatsibo. Amakuru dukesha Meteo Rwanda, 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 dukesha Meteo